Tubifurize kugira ibihe byiza abakunzi bize inyigisho zinyura kuri iyi platform cyangwa se channel ya Torotoro kuri YouTube ndetse ikaba ifite na website www.torotoro.ra na wa. Uyu munsi turagaruka ku ikoreshwa ry'inyamaswa mu buhinzi cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza ibyo twita animal traction. Inyamaswa rero muri rusange hari imirimo imwe n'imwe zidufasha mu buhinzi kandi bigatuma tubona wa musaruro mwiza kandi mwinshi twifuza. Turifashisha igitabo kitwa Animal Traction cyanditswe na Peter R. Watson ndetse kinonosorwa na Richard Davis kiza gushyirwa ku mugaragaro n'inzu cyangwa se na organization yitwa Peace Corps mu 1981. Murumva yuko ni technology ya kera cyane ariko ntitwabura kuvuga uruhare rw'izi nyamaswa muri iki muri ubu buhinzi. Ngiye muri kumwe rero nitwa niyo yita Jonathan, tukaba tugiye kurebera hamwe mbese ni izihe nyamaswa zikoreshwa, ni zose se cyangwa hari zimwe na zimwe, niki bagenderaho, nuhe musaruro tuzitezeho. Dukurikire kandi ntimwibagirwe gukora subscribe ndetse muze gusharinga abantu batandukanye ndetse na comment nayo iremewe, mwana twandikira kuri email info@torotoro.rw. Ubundi iyo bavuze gukoresha inyamaswa mu buhinzi cyangwa se animal traction, ni uburyo twifashisha inyamaswa ziduha imbaraga kugira ngo tubashe gukora imirimo y'ubuhinzi, ubwo twavuga nko kurima, nko gusanza n'indi myinshi igiye itandukanye. Twibutsa yuko iyi technology ni iya kera cyane kuko ihera mu 1400 mbere y'ivuka rya Yezu, aho yakoreshwaga cyane cyane n'abanyegiputa hariya mu majyaruguru nyine ya Afrika. Ni technology rero murumva ko ntabwo ari yavuba, ariyo mpamvu n'ubundi n'ubu ngubu hari aho yadufasha cyane cyane nk'aba bahinzi bafite ubushobozi butari hejuru cyane kandi izi nyamaswa bashobora kuzibona. Gusa ntabwo zikoreshwa uko ziboneye kandi ntabwo ari zose. Nk'urugero hari izizwi cyane cyangwa se iziri popular. Ubungubu nk'ibimasa birazwi cyane birakoreshwa ndetse tukareba ingamiya aho ni mu bihugu by'Abarabu, tukareba ifarasi aho ni mu bihugu byo muri Europe, ndetse hari abakoresha indogobe, hanyuma hano mu Rwanda naho indogobe hari ahantu zikoreshwa, ndetse hari n'abakoresha ziriya buffalo cyangwa se imbogo, hari n'abayita ngo rwarika amavubi, hanyuma hari n'ibindi bice usanga bakoresha inzovu muri iyi mirimo y'ubuhinzi. Ikintu cya mbere wagenderaho uhitamo inyamaswa izagufasha mu mirimo yawe y'ubuhinzi ni uko iyo nyamaswa igomba kuba yaratojwe neza kuri iyi mirimo. Hari abatoza babihuguriwe bafasha kugira gute gutoza zino nyamaswa kugira ngo zibikore neza nta gusobanya. Ikindi wenda ugendeye ku ntuza ku nyamaswa ziboneka mu gihugu ukoreramo cyangwa se utuyemo. Ubu hano mu Rwanda twebwe ikintu cyitwa nk'ibimasa biraboneka, indogobe nazo ziraboneka. Amafarasi wenda nayo ntabwo arahari ariko ntago turagira menshi yatorejwe uyu murimo. Ariko muri izi nyamaswa eshatu mbabwiye wenda twarebera hamwe icyo umuhinzi yagendera. Nk'ubu ngubu ibimasa byo biroroshye kubyitaho. Ikindi nuko bino bimasa bigomba kuba
byarakonwe gukona gukona ikimasa. Ikindi biroroshye biroroshye kubyitaho ndetse no kubiha amahugurwa nabyo biroroshye. Wenda ikibazo bijya bigira nuko hari indwara zimwe na zimwe zibifata, ariko izo nazo no wegera nk'umuveterineri akazajya akurikirana ubuzima bwabyo ndetse akamenya n'uburyo biryamo, cyane cyane ko bitanirije cyane ugereranyije n'ibindi tugiye kureba mu nyuma. Hanyuma hari indogobe. Indogobe rero nayo ushobora kuyihitamo, ariko icyiza cyayo nayo nuko ntabwo ibihenze. Ikindi nuko yo ngo ifata vuba cyane, iyo uri kugira gute iyo uri kuyihugura. Ifata vuba rwose ku buryo ikindi ariko nanone nuko yo ikoreshwa mu gutwara cyangwa se mu gukora imirimo y'ubuhinzi itaruhanyije cyane ugereranyije n'ibimasa. Uze ngo ahandi nanone wareba njyewe nk'umuhinzi niki nihehe mbarizwa. Ikindi rero nuko haza amafarasi. Amafarasi nayo arakoreshwa, ariko icyiza cyayo nuko arihuta cyane kandi agira imbaraga nyinshi ziruse biriya bibiri twabonye hejuru, yaba ibimasa yaba ndetse n'indogobe. Urumva ko yo agira imbaraga cyane. Ikindi nuko yihutisha imirimo y'ubuhinzi. Gusa ikibazo cyayo nuko kuyagaburira ngo birahenze cyane, birahenze. Ikindi no kuyitaho nabyo birahenda, ariyo mpamvu abantu cyane cyane nkuriya mushakashatsi witwa Watson yabonye yuko yo hano cyane cyane muri Afrika bihabigoranye, bigoranye kuko kubyitaho kuzitaho ziba zihenze. Izindi rero zisigaye nagiye mbabwira nk'ingamiya ndetse na ntuza n'imbogozo ntabwo zikunze gukoreshwa cyane wenda muri bino bihugu bya Afrika, cyane cyane yuko ni bikoreshwa cyane mu ntuza ku mugabane wa Aziya. Uze ngo rero urebye ubushobozi bwawe, urebye umurimo ushaka gukora, wahitamo ibereye umurimo wawe, ibereye imirimo y'ubuhinzi bwawe. Iyo rero umaze guhitamo inyamaswa ibereye imirimo yawe y'ubuhinzi, cyane cyane ko twabonye yuko zigenda zikoreshwa mu buryo bugiye butandukanye, ugomba kumenya n'uburyo uyambika ibikoresho bituma ucomekaho isuka yawe cyangwa se ucomekaho cyaterera cyangwa se icyo bita cat mu ndimi z'amahanga. Ugomba kumenya uburyo ubyambika. Byambara rero ibyo bintu bigiye ibyo migozi ituma bikurura igiye itandukanye, kuko imigozi wakwambika intuza indogobe ntago ariyo wakwambika ifarasi, nta nubwo nayo wakwambika ibimasa. Bivuze ngo rero ugomba kumenya ngo inyamaswa yanjye yambara ubuhe bwoko bw'imigozi, ndetse washaka no kuzikoresha ari ebyiri zigiye zifatanye cyangwa eshatu, nazo ukamenya uburyo ugenda uzihuza zose. Ikindi wenda twakwibutsa ni uko nawe nk'umuhinzi nyine ugomba kumenya uburyo ugomba guhingamo. Twavuze ko inyamaswa ugomba kuyitoza, ariko nawe ugomba kwitoza gukorana nayo, kuko buriya inyamaswa iyo muri gukorana byagaragaye yuko nazo zigira amarangamutima. Yoze ngo ugomba gufata amatekinike amwe n'amwe, cyane cyane nko kutayibwira nabi, nko kutayistresa ku buryo byose mubyumvikanaho, ndetse no mu gihe wenda yanze kwakira komande yawe ukaba uzi uburyo uyitwaramo kugira ngo wa murimo wawe utaza guhungabana. Icyo gihe rero iyo byose bimaze guhuzwa niho noneho ujya mu murima ugatangira wahinga, wagira gute wasanza wakurura imitwaro runaka, hanyuma ukabikora neza. Kandi twibutse yuko ni tekinike ni nziza cyane, kuko ntabwo yangiza cyane ibidukikije. Urumva iyo uri guhinga ntabwo bimeze wenda nka torotoro zisanzwe, kuko torotoro zisanzwe iyo ziri guhinga zo zigenda zisohora ibyuka hanze wenda bishobora no guhumanya ikirere, ariko izi ngizi zo nta kibazo. Ikindi wenda cyiza cy'intuza kinyamaswa ni uko wa mwanda zigenda zita cyangwa se mu kiraro ushobora kwifashishwa mu gukora ifumbire y'imborera. Urumva ko uba wungutse kabiri gukoresha inyamaswa, ukaba wakoresha mu mirimo y'ubuhinzi, hanyuma ikaguha n'iyo fumbire mu buryo bworoshye.
Inama natanga ku bahinzi bashaka gukoresha izi nyamaswa mu mirimo yabo y'ubuhinzi, icya mbere ni uko bagomba kumenya inyamaswa ubundi ngiye gukoresha ni iyihe, mfite ubushobozi mbese bwo kuyitaho bihagije, kuko twabonye yuko ubushobozi bugenda butandukana. Ese nabonye amahugurwa, ese iyo nyamaswa yo yarahuguwe? Ibyo byose ni ibintu abigomba kujyana. Ikindi ni uko nubwo inyamaswa zikoreshwa, ntabwo ugomba kuzipakiza ibintu zidashoboye. Bivuze ngo ugomba byibuze kumenya uburyo inyamaswa yawe ibiro ipima, uburyo capacity yayo cyangwa se ubushobozi bwayo bwo gukora umurimo runaka. Bivuze ngo ibyo nabyo ugomba kubimenya, kuko iyo wibeshye ugahereza lodi cyangwa se ugahereza inyamaswa ya umurimo idashoboye, uze ngo nayo bigira gute, bituma itamererwa neza kandi itangira gusaza, cyangwa se ugasanga nawe umurimo wayiteguriye ntabwo ubashije kugerwaho. Ikindi wenda navuga ni uko bihitamo bitewe nanone na tere yawe uko imeze. Ikindi mu gihe utazi uburyo bw'imirire cyangwa se indwara zikunda kwibasira izo nyamaswa, itabaze umuveterineri hafi rwose azajya akurikirana ubuzima bw'inyamaswa yawe ukoresha. Turabashimiye rero, mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibahe umugisha. Mwibuke gukanda subscribe, mwibuke gukanda kuri notification bell, then mwibuke no kudusura kuri website www.eshatu.rw na wa tuzasubire mu nyigisho y'ubutaha.